nkubaze hari icyo tutakubwiye ntabwo ngi bwa mbere uzanga twakubwiye ubuzima bwacu hari kera ngira ngo mwarahindutse mwese ntabyumva wowe nimba dutera intambwe yateye indi numva nta kintu wumvamo namaneka uzajya akaba azizi se cyane rwose ni ukuvuga ngo rero kumutsinda byaba bigoye abavandimwe babiri ngo rero kumutsinda byaba bigoye ni ikibazo gikomeye bitubyita iki koko tuzagera ku ki dore ukuntu yamenye hahandi wimukiye hadashize no kwezi biriya nabyo urabyibuka cyangwa warabyibagiwe dore ukuntu cyagiye wari wimutse uvuga ngo warara akajagari ngo uri kujya ahantu hitsimbye nk'aha ngaha ntiwatashyuka mu rwanda rwanda nicyo kibazo rero abwira ati mu batangiranye kera nta nubwo ari ubungubu oya kera dominique ntabwo yari azi ubwenge bungana gutya yarahumutse rero twamweretse isi dominique yigeze kubera umwana mubi ntabwo yambere umwana mubi uretse ubutindi nyine yari yifitiye nibyo urebye nibyo ko napfuye hanini rero ibi nimba ari byo ngibyo dominique ari kuduhiga cyane bishoboka nimba yageze ku ejo bundi azaba yageze kwa moses moses amamagare nawe afite ubwoba wenda moses we reka ndeye kumuvuga cyane abimazemo igihe kinini uya none se robati agurupa turi hariya byarangiye afashe uwo mwanzuro abivuye ashaka kubivamo se urumva abivamo se njye namuhumurije ndamubwira ati tuze uriya ni ikinyabwoba ari aho ngaho gusa yatuje se arakomeza akazi insumba yakareka erega ndi kurwara intambara ye njye mbona robati yakareka yakareka rwose akanagutoroka akiyemeza akahindurana agatoroka akuze ngo ngubu biroroshye urayahindura akarere da nyine ntabwo ari ukuvuga ngo njyewe ngo ntabe ntahari icyo namubwira njye ntacyo nigeze mu gihe kugeza ubu akuze ntacyo nigeze mu gihe ibi ni kumwe ntabwo byumvikana ariko ubundi nari nakubwiye ko uyu nari ibyacu twembi si byo uriya mukobwa ashobora kubimenya akabibwira n'undi muntu ariko ntabwo umva do isho yaraje asanga n'icanga rumva ubwo arambwira ati se icyo gihe ahubwo se ahubwo niwe wampamagaye uribuke ejo umpamagara ntabwo wibuke ejo umpamagara ejo nguhamagara ukambwira ati urashaka uri kumbaza se nariye natetse urabyibuka nkakubwira natetse ariko umuceri washiririye nikubwiye ntabwo ubyibuka ndabyibutse noneho nicyo gihe rero yazi rumva noneho igihe wampamagaraga njye narasohotse njye hanze rumva noneho ngarutse nsanga ari kumva radiyo harimo itangazo iryo tangazo rwose ryaciyeho n'inshuro zirenga ebyiri nishimwe dominique iyi ngo hashize umwaka ngo n'ukwezi abuze ngo yabuze ngo mu 2018 urumva ngo uzamubona nyine ibyo ndabizi niyo byivugiye urabizi sibyo noneho arambwira ati rero ati wowe muri abagome bose turi abagome gute nyine nshaka ngiye kumujijisha arambwira ati ibi narabizi ndetse yongeyeho iri tangazo usibye n'iri tangazo yari yarangije no kumenya ko hari ikintu twamuhije ntangije mbonye ari ibinazi ntangingira ute ndabimwemera cyangwa kuri ikintu ntamubwiye ntanamwemereye nuko namubwiye ko niyo yagira ute nashobora kugira ute kubimubwira akunda kugira ngo kubwemera twinjira mu buzima cyane nanjye ntabwo mbizi pe mbese urabona ashishikajwe no kubimenya cyane njye nzamuce hano nibyo mwumva mushaka mwumva reka mbwire pe njye sinabimubwiye njye naramubwiye nti ibyiza ni uko yajya aza hano uhari cyangwa se akaza akajya gusa nkamurangira ahantu ukora akaza akamukaganira si byo ariko ikintu nabonye ashishikajwe arasa nk'aho afite amatsiko yo kumenya impamvu
Jindu se Joy nawe yatumye ntekereza ibintu byinshi. Ntabwo agomba kubimenya rero. Niba umva sinzi. Oya kuva yaramenye ko ari nge, sibyo? Ari nge nyine bari kurangisha. Ibyo ntacyo bitubwiye. Abo kibazo aramutse amenye impamvu yatumye bandangisha. Icyo ni ikibazo gikomeye. Tugize Imana urugamba rwo kubona Jordan rurarangiye, hajemo n'urugamba rw'uriya mukobwa. Ndabona ahubwo urunguru rwo rukomeye kurusha. Rukomeye gute? Agomba kuva hano niba ari ibyo atangiye kwinjira mu buzima bw'ibintu bitamureba. Ariko nanone hari ikintu tugomba gutekereza, sibyo? Tugomba kumutwara gake. Numugira ati nuzagaruke. Umva. Kuva yamenye nyine yanga biroroshye kuba yadutanga, sibyo? Ahubwo reka tumutware gake. Kuko urumva ko hari amabanga yamenye yacu, sibyo? Kuba itangazo ricano hose abantu benshi barabizi, ariko nta muntu uzi ahantu mba. Niwuhaze wenyine rero nutangira kumubwira nabi n'iki uraba umutije iki umurindi wo kugira. Shaka icyo ukora kuko niwe watumye ubundi aguma muri uyu muryango cyane. Niwe watumye aguma hano. Hakose sheri wajya ureka ubakunda. Oya, ajya wemera ukuri. Natumye aguma hano gute se? Okay. Njumba. Joyi nako ntagize muca hangaha. Yaranze. Rero ushaka icyo ukora. Ngende ushaka icyo ukora nyine wowe. Urabizi. Ibyo byose nawe azagushaka bikubazeho. Ugomba umva kugira ute ugomba gukomeza gutsimbarara ko udashaka ko amenya impamvu. Kandi ikindi ukamubwira ko abimenya ashobora kubura ubuzima, yenda nitumubwira gutyo azagira ute ariko si ibyo bintu nabyo nabikumuje. Njye ngomba kumubwira ko atari ngombwa kuko urabizi ko ngira kumwe ngombwa mukunda ku buryo yanyumvirira. Agomba kuva mu nzira byanze bikunze kandi ku neza bitagoranye. Fiye kuri mireye idacamo. Gusa telefone wamenya yagize ati. Ari heza? Nabamubeshya. Wandebe mu cyumba siko ryamye. Sha gusa urumva yaba arimo? Wabonye agenda? Reka nta n'ubwo nabimenye njye mba ndi muri gahunda zanjye nitekerezaho. Urabona ibibazo ndimo ari byo gutekereza ngo kanaka arahari cyangwa ntagahari. Sha namushakaga byihutirwa. Ubwo yagiye niwe kumva atanakoma cyangwa ndabona nari mu burere sinabimenya ko ntajya kumubwira ngo byuka cyangwa ngire gute. Uya basi ukandebera ngiye ko arimo gusa ngiye nkagenda hamwe mbyukiriza. Oya papi ufite ikihe kibazo zikomera nazi kunoza? Mfite ikibazo se cyangwa mfite ibibazo ahubwo? None se bimeze bite? Uzi ukuntu ari kumeze? Umeze nk'umuntu wari n'umuntu uri kure? Njyewe mfite ibibazo byinshi ariko ku buryo udashaka kubyumva. Reba noneho no ku ishuri batangiye kunkeka. Gusaba uruhushya buri kanya rwo hanze njya guciragura ni iki? Urumva ahantu ngeze agasesemi kaza nshaka kuruka nkahita nsabuye. Ubwo se urumva n'abanyeshuri ubwabo batangiye kubimbaza. Kandi ku ishuri baramutse bamenye ko utwite bahita bagusuturutsa vuba vuba. Ikimbabaza. Bamaze kubikubaza kangahe? Ni umunyeshuri wabimbajije ariko urumva n'abandi se bwo yagiye kubimbaza batabanje kubyongorerana. Kubizinda irahishika. Haka ibyo n'ibisanzwe. Aha. Ku ishuri iyo bamenye kutwite utarigeze uzana kubibabwira ngo basaho uburenganzira cyangwa uzane na papa w'umwana mu bisobanure. Iyo bakuvumbuye barakwirukana ibyo n'ibisanzwe. Ahubwo mbwira umurapanyike. Ntikiri kumbabaza. Ni uko nafashe udufaranga mu rugo banyoherereje nkahita ntwishyura. Si nkatekereza kujya kugurana n'utwenda tw'umwana nibura. Utwenda tw'umwana? Tw'umwana. Uri kwisekera rega. Agaho kari ku wundi karahandurika. Ubuyamba bari mbwire. Ga ufite gahunda yo kubyara? None.
ubu mfite ubwoba ahubwo ndabona biri hafi kumenyekana no mu rugo. Ese kumva ishuri urumva ni nk'aho ndi kurisezeraho kuko ntago narindira kwitamaza n'ubundi bazahita banyirukana. Baba njye ntabwo ndi kubyumva neza. Wafashe icyemezo cyo kubyara hanyuma amafaranga urayafata ujya kuyatanga ku ishuri wishyura minerivari. Ntabwo ushaka kubyumva. Gusa wishyuye angahe ejo bundi? Abavandimwe babiri, abavandimwe babiri, umwana muto mufata nabi, ntimuziko gato gakura. Abavandimwe babiri.